noneho nanjye ko njye ku ndege uyu munsi rero ko ndibuze kubona y'ibirayi bibahereye bakora bonyine ariko se noneho nsigaye njya ku ndege njyenyine n'abandi nyibona ngo baze dufatanye iki gitiyo kiraza kubikora na ariko kirabikora ubwo sinzi ko uyu munsi ari mukuru ubuze kubikora ariko aramfata nanuma ikidobo ndajya kukishaka uyu munsi ndashaka uko mbona ayo kujyana mu mutsinda mushya ntabwo nabivamo najya ndindira ko umugabo ampereza se njyewe n'ikibangusho imbaraga zo guterura igituro ndazifite izo gukubita ibiti ndazifite naho bibeshya byo kukunywa akazi uyu munsi ni njye nabo turarebana ubwo se ndabakuraye imodoka yajya guturuka ahangaha ndabona nta n'abagenzi banjye baje ariko ubu ni uko nazindutse asanga uyu munsi imana ni njye yandikiye tu ngira uri bugakore rwose ariko se cyangwa uya kame nsubiye mu rugo ubundi mu rugo ni hafi bino bitwike ndabisiga ahangaha none ariko se babyi oya kambijyane cyane bataza kuba inyuma shanga buri cyo nkoresha none uyu munsi ndabafite ni njye wazindutse wese naza kuza nyibeshya hanyuma akatwaye n'abazungu ntabwo byaza kuvamo ariko se nkajya ndagataho agataha ariko se ndiri bugatange uyu munsi mbaho ko ari ku cyumweru njya ku cyumweru n'idukora ariko turakora n'ibinanga ejo nzagaruka mu gitondo karekare ndaba mpari kuri iyi ndege ntawe uri buhantange sha nimubone ngo ni uko bunkereyeho nta kazi mbonye ariko ejo nzagaruka kuko ndabizi ntabwo bazi gutanyura